bivuga ngo uyu mutwe c'est comme si wari ufite dire uriho kandi rero itari yo kubaka yari dire yo gusenwa reka abafana uri ngozi z'ibibi nabwiye abanje jo bumwe ikintu umuntu abiba wamfurawe papa Joshua ikintu umuntu abiba nica saru imbuto y'izubiba byanga byakunda urayibona abafaransa bazavuga ngo celui qui sème le vent va raccorter les tempêtes kubera ikintu bibye ntabwo uzobiba amashaza gusarura ibigori uyo muntu rekabe kabarore turaje tuyavimuzi turaza no kugenda nuko turabakurikiranira biravugwa ko uyu muntu yarazanye umutwe wo kumasika abantu ngo karabasengera ngo babateze ngo imitwe ngo kugira ngo ntibazoje hanze bakongera bakavuga neza ko uyu mutwe ngo yarawujanye ngo kwereka sinzi ngo sinzi niba ari umudamu ngira ngo niba ari umudamu niba ari umugabo ngo ufite umugabo niba ari umugore ufite umugabo hanze umwe ari hanze ngo babateze umutwe ngo nibazoze bavugana ngo agware umutwe ngo nazoze agera ngo naje kumufata telefone ye ngo yamagware umutwe telefone igwe hanze ayo n'andi makuru nayo twamenye twumvise ku ruhande aya makuru ari kugenda acicikana karavugwa bamwe ari kuvuga ko umutwe ushobora kuba uvuye muri Congo dore gakaba kongomane g'ubwicanyi gabo muberazane cyangwa muri yamufe bataza bayishira kure ako numutandiste niba ari nawe uyu ni wa murozi international agahanga abandi ko nayibutse baza bajana ngo inkuba niko nyine ni ngudusinga baba bitwaje ariko iwe nono byagenze agahanga iyo ujana mwije ko baza bagendera hejuru nyine mu gataro iyo ushira mu gataro akareka kushira mu gikapu cyangwa wenda yari yize izindi imbaraga wenda zo hatse ni nga ubu nyine imbaraga bafite bafite imbaraga ziri ku rwego rwo hejuru kuko nayo biri zivuga ngo nimumenye ukuri kuri kuzoba batura kuko uyu mutwe ikindi ari kindi wibaza uzi ko iyo umuntu yapfaga n'urugero ureba ukungu ko umuntu yapfuye ntiwamara ni segonda cyangwa iminota ibiri yapfuye mu kicicaranye ukundi ureba ukumva yavuga gutya wabona gutya ndahe nanguze wo kwa mawiruka wo kwa mukora kibuno mpa makuru kubiriko umupfu kera ba yapfuye n'umupfu niko yitwa n'umuntu wapfuye ntabwo ari umuntu ukiriho bivuga ngo uyu muntu wawe ugendana n'ibipfuye nawe arapfuye ariko ahagaze ni ukuvuga ngo umuntu uzi ukora ibibi wese ni uwa satani bivuga ngo ni satani yaritse mu bantu kandi icyo cyari nta kindi cyo bakura muretse guhaguruka ngo abantu baje mu masengesho tubaye ikaze mwese hano kuri Joshua Entertainment muri wa mwanya mwiza mwikundiraho ibiganiro tubagezaho bya buri munsi reka dutangire dushimira abantu bose bamaze gukora subscribe muri abantu beza cyane duhora tubifuriza gutera imbere ndetse nawe utarayikora tugusaba kuyikora kugira ngo duhore tukugezaho ibyiza nyine nk'ibi ubibonere igihe kuri uno munsi rero turi kumwe nyine n'umusangwa wanyu hano kuri Joshua Entertainment hariwe Laura cyangwa se Rugenza TV inshuti yacu cyane tugereye kuba tuganira kuri uno munsi reka arabibwira se oya ntubibwire reka dukomeze tuganire barakuzi ariko uko ari umukristo wije mu rusengero ko ndamurangiza ningaho tutaramwiyegereza reka tumwiyegereze kuri Joshua Entertainment turakwiyegereje kuri Joshua Entertainment aho dukurikiye hirya no hino kandi ni ukuri muzamwibuka gukora subscribe ni ikintu gitoya kidasaba imbaraga kidasaba ubundi bwenge ukireba niba wifuza ko tuzoza tumanura amasukari yanyu muzamwibuka kukandu bakore subscribe hanyuma ku mazina jewe ni Maurolora Magenge turi ku mukirambi cha Joshua Entertainment turishimye kwikaze mu duhaye uruta kwisi mufutse niko mu muco wacu tuzatuvuga mu gihe barugwa cyane cyane wa Joshua ni mu rugo
kandi Joshua nishya no kumeze guterora oya yenta satani gusa neza ndashima imana usibye kwamabarabara nonoho yabaye yamabarabara yanyereye ka uri mukumenya nonoho niba ari ihe mvura iri mukugwa ni amahindu niba ari imwe amahindu twazaga twumva niba ari imwe ya ndawa umenya nono niba ari ruraga sinzi niba ari umuyaga sinzi bintu byabaye kafisa uvangitrane ubuhanze ho hari cyo biturubura cyango se sino hanzi bogiboga bibaho n'uruva gusenya na hano nimba ariko ibintu bimeze hoya twebwe nonoho biravanze n'umuyaga ndawa umenya kafisa zivanze yes reka rero twinjire mu kiganiro cyacu tugiye kuba tuganira hari inkuru yagezeho nijoro yacicikanye ku ma WhatsApp cyane cyane dore ko nubundi amasaha yarayi joro tubona umuntu wafatiwe Busia mu modoka ya Trinity yarivuye Kigali tu Nairobi ageze Busia kwa kundi nk'ibisanzwe bava mu modoka bakaja mu checking ibyangombwa bana gongesha aho ngaho ku mipaka nyine ku mpande zose ariza abinjira n'abasohoka nyine no kuvuga ngo ibugande no muri Kenya nk'ibisanzwe nyine murabizi mwese mwaratembereye y'abantu rero basohotse polisi ijya yinjira igasaka iga checkinga mu modoka yuko hari ikintu kibi cyakitemewe ikinyuranyijwe n'amategeko cyangwa se cya forode nkuko byavugwa kiri caba kiri mu modoka cyangwa se cyaba kigiye kwambuka umupaka nyine bitemewe ibyo ni ibintu bisanzwe nyine ni mu mpamvu z'umutekano w'imbibi z'ibihugu nyine ko hari ikibi cyo kwinjira mu kindi gihugu yego nuko rero tujya kubona tubona amafoto aracicikanye ati hari umuntu mwene wacu ufashwe umumambure cyangwa se umunyamurenge ufashwe afatanwe iki uje kureba ikintu afatanwe tubona ni ikintu na umutwe w'umuntu agahanga abantu batangira kwikanga bamwe ati oya siwe abandi ati niwe mvuze siwe ni ukuvuga ngo si umunyamurenge abandi ati ni umunyamurenge singiye kurambura mu kwa makuru ke yose no kwa manyamarira hano reka twiganire oya njye ndatubivuga nari nyavuze yose ahubwo wayamaze turatavuze ikita ariko wayabonye ngira no no ndabwe kuri oya twanduse reka twandalize kuri ako ka kuramara guta makuru anyway murakoze cyane kuzukuri ahubwo reka tubanze turangishe niba ari umuntu wo babuze umutwe turarangisha yeme umuntu wo babuze umutwe ko ari ahantu umutwe wabonetse w'umuntu Busia ku muntu wari ufite niba ari uwo muzi yaba arutuye muri karitsiye mutuyemo se cyangwa mu rusengero musenga umuntu muzi udafite umutwe mutubwire turamurangira neza uwo mutwe baza kuwufatira kugira ngo nyiri umutwe usubirane anyway ikibazo dufite kugeza ubu nyine reka twinjire mu kiganiro nyamukuru kubera kuko rimwe na rimwe iyo tubwira abantu tuvuga ibiriho tukavuga tukaza dutanga wenda n'ingero z'ibyo tuvuga narabivuze ubushize bwana umunyamakuru Joshua ndababwira ngo twebwe ntabwo turi hano kugira ngo dutuke abantu cyangwa se dusebye abantu turi hano nk'abanyamakuru kandi abanyamakuru cyo tubereho ni ugucyaha ni ukurema no kumenyesha abantu ikindi buriya ni ugusana ibyangiritse rimwe na rimwe iyo ukoze amakosa twakuvuga hano ejo ntuyasubiramo yewe niba ari n'undi wari ufite gukora ya makosa kuko bazi ko turi majisho turi hozage mu ndimi z'amahanga ni ukuryamira amajanja mu gifaransa babyita ngo ni eterozage none bakaba bazi ko turyamiye amajanja ko tubite dukubita murabizi ko turakasa mutwe nta mikino turavuga byose tutitaye gusa twirinda gukora icyo bita mejiriyanse publique kuvuga umuntu twinjira muri iki kiganiro habaye njewe nka saa kumi
nahamagawe n'abantu bari Canada abandi bari sa 10 za mu rukerera wayamenye utinze wewe nayamenye ntinze ariko sukundi kutinda nabwo nari naryamye masa 7 z'ijoro none nsanga banyandikiye naryamye nk'isaha 2 ndebze mbona umuntu ayisabona ngiye ku murongo ahita mpamagara niko kunyohereza mari code anyohereza na message anyohereza n'iriya nakaraka video ate se uyu muntu yoba ari umunyamurenge tibamwe ko baravuga ngo niwe abandi siwe cyoke twebwe ndabyo tuzi ariko bororoshwe guwabyukaga twe turamadukubita ikiganiro kuko ibi bintu ntibyumvikana ninjira muri aka kantu gatoya twanaliza ese uyu mutwe waruvuye kwanza iyo ni question de curiosité se cyanga mundi mizamaha ni question de savoir aho uyu warutwaye nawe aho cyakora ubu nyine bamwe ko barakemanga bakavuga ugutandukanye yes ibyo nibyo tugiye rero kuba twinjiramo byuko abantu bari kugenda bavuga ati kwanza nari navuze ati uko bamwe ari kuvuga ngo ni umunyamurenge abandi si umunyamurenge ariko hari message imwe nabonye kandi itanzwe n'umuntu n'ubundi wizewe yuko ari umunyamurenge ndetse anavugishije abiwabo aho ho nabihamya nuwaza kuvuga ati muri kuvuga ibitari byo akubera message aho yavuye nuwayitanze yivugira wenyine ko avumaze kuvugana nabi wabo uwo muntu n'umunyamurenge icyo no no tubaza rero umutwe waruvuye i Rwanda nimba ari i Rwanda nimba ari hehe ariko tuvuga Trinity yarivuye mu Rwanda niko ariko wenda umugenzi washobora kuba yaravuye n'ubundi n'ahandi ari mu nzira umutwe waruje muri Kenya gukora gute ukora iki noneho hara tutukira aho ngaho twanaliza kuri ako kantu k'umutwe c'est comme si ubu nyine ari abantu bari mu kwitwaza ngo nabasenzi ngo noneho kama ashakisha ukuntu akere ikintu kinini kugira ngo abone ifaranga nyinshi ubu nyine abantu ba bagize indamu n'indandende n'inyungu ushatse kuvuga ko uwo ari umunyumbe wari witwaje nditwo mvuga ngo niwe kubera kuko nitumushiraho ngaho dutera amabuye gatuzoba tuvuze ga wenda abantu muri rusange ariko arashobora kwitwaza iryo zina ariko ritari rye kugira ntidukoreshe n'izina umuyumbe tuvuga umusenzi ngo twese turi abasenzi yego nushaka tuvuga umukristo ko twese turi abakristo uyu mukristo c'est comme si ashwa kubera afite diru ifaranga nyinshi wenda usanga ari nk'umwana wa ministre runaka cyangwa umwana w'umukomerwa runaka akaza witwaje mutwe mu gikapu cyangwa se mu ishakoshi yaje akubwiraga muri ya gahunda akawusiga ahantu ku ruhande akawufurira bwaca ati nzoza kuvuga ubutumwa nzoza gusenga iwanyu akamasenga agira rutya akaja kuyumba wamwo wa muntu za wa mutwe akabaraje akabarawuzanye bivuga ngo uyu mutwe c'est comme si warufite diru uriho kandi diru itari yo kubaka yari diru yo gusenywa reka abafana uri ingozi z'ibibi nabwiye abantu ejo bundi ikintu umuntu abiba wamfura we papa Joshua ikintu umuntu abiba nica saruro imbuto y'ibyo biba byanga byakunda urayibona abafaransa bazavuga ngo c'est lui qui sème le vent va raccorter les tempêtes. Kubera ikintu bibye ntabwo uzobiba amashaza gusarura ibigori. Uyo muntu rekabe kabarore turaje tuyavimuzi turaza no kugenda nuko turabakurikiranira biravugwa ko uyu muntu yarazanye umutwe wo kumasika abantu ngo karabasengera ngo babateze ngo imitwe ngo kugira ngo ntibazoje hanze bakongera bakavuga neza ko uyu mutwe ngo yarawujanye ngo kwereka sinzi niba ari uwo mudamu ngira ngo niba ari umudamu niba ari umugabo ngo ufite umugabo niba ari umugore ufite umugabo hanze umwe ari hanze muri make ngo babateze umutwe ngo nibazoza bavugana ngo agware umutwe ngo nazoza agira ngo naje kumufata telefone ye ngo yamagware umutwe telefone ngo yaze ayo n'andi makuru nayo twamenye twumvise ku ruhande aya makuru ari kugenda acicikana ndetse biri kuvugwa ko bamwe ari kuvuga ko
umutwe ushobora kuba uvuye muri Kongo Dorega kama Kongo mane kubwicanye gabo mubera barane cyangwa uvuye muri Mufe bataza bayishira kure Kare agahanga kavuye kure Kare agahanga bikubwo ko kavuye Kare agahanga no ni ngawa ari umugani wa bavuga ngo mpanga waziziki no kuri agahanga kare agahanga nakasamutwe tibirumvikana mu byumve mwabantu mu mudukurikiye ngayo nguko ko turagenda tubasisengura ibintu bimwe n'ibindi kandi ko turagenda twibaza ibyo twibaza namwe mu byibaza tawe twatuvuga nti twatuvuga umurara we nti twatuvuga izina rye umuntu ari mu guta ijambo hasi abantu bakavumva ukundi ibyo turi kuvuga ni nibiri kuvuga kandi bizo twatuvuga tuvuga ibiri ko hari ibindi biri kuvugwa yuko nanone polisi ya hano muri Kenya ishobora kuba nayo yariri gushaka kurya amafaranga iyo muntu nyine kubera ko ngo binjiye mu modoka bwa mbere barasaka hanyuma abantu bongera kwinjira mu modoka babasubiye mu modoka polisi kandi irongerera garuka bamwe bakavuga ati polisi ishobora kuba ariyo yawushizemo kugira ngo ibone ukundi nanone abandi bakavuga ati oya kubera polisi ishobora kuba yawubonyemo kubera kitari kuza kuvuga ngo uyu mutwe nuwande ngo hagire umuntu uvuga ngo uyu mutwe nuwanje kandi afite uwe nyine urumva bikavugwa yuko polisi yo yawubonye irangije kubona ireka abantu bagaruke mu myanya bari bicayemo kugira ngo babone gufata niba yazana se cyangwa iyo baza kuvuga ngo uyu mutwe nuwande nta wari kwemera yego ndetse nuwari kuvuga ati niwe wicaye kuri no nani kuri no mwanya nawe yari yari kwemera nta wo kwizirika rwa wabaye gute ni ukwizirika ugashya mugani w'abarundi akana na dawe ni kuri ya uyu mutwe none waje narakasa mutwe ariko uyu mutwe kuva nava muri Pays de Glarak CPG East African Community Pays de Glarak yes uyu mutwe njewe mvuga kuri aba wenda tuvuge wenda kuri leta nkaba polisi n'ubwiru ntabwo ibobo babakuye kandi nabo ibyo ari byo byose okay ntituramenya neza amakuru ngo dutohoze ariko nabo bagice kubera ukundi bazikunda ifaranga bo nabikora nabo okay ni 50-50 ntaho turi ntituri kuri uyu wenda bitwa ngo wenda niba babaye victime ariko kandi ikintu kiriho cyo kandi kigaragara ni uko uyu mugabo wenda arashobora kuba ari nka kwa kunyine ngo umwana murizi ngo ntakugura utozi wenda kubera kuko ariwe wabaye victime se cyangwa wabaye ariwe bagize nyine nyiri kibazo wosanga na warengana kubera kuko naba bacu ni nkaba batafashe udushahidi ntabwo bafashe udutereti wenda ngo batanze ikigo cy'isadaka cyane ndibobeshe abantu b'ubu bari gushakira inyungu aho zitari ndakama yirukanga kabisa akamashaka inyungu ahantu wabona ngira ngo uri mu kubibona ukamubona nyine umuntu karakora ikintu totalement mu nyungu so bivuga ngo naba bacu ba polisi bona bikora kugira nyine ngo babone uko bagira gute bamukuramo nyine iyo ndoza amakuta nabyo byoshoboka cyane ariko kandi twebwe tugenekereje kandi tukareba uyu mutwe nawe ibyo ari byo byose niba bari basatse ntibawusangamo icyo twibaza nimwumve kuba dukurikira irya kabiri bagarutse wa mutwe ahandi naho kandi nibaza ese bamaze kukwinjira basatse ntibawubona wenda n'urugero ndemu ndavuga ko bawubonye ariko muri strategy zo gufatanyira ngo baravuga muri abantu bagaruke mu myanya yabo rero bawufate bawufatane na nyirayo ahubwo kandi kandi ubona nari ntekereje rero nari ngiye kwibaza se iyo bari yabujanye nyine gutera ibikumwe nawo kuko ku mutwe iyo wambika ni kanje akaboko ibuvuga ikibazo nta maboko yari ariyo nje kwihata biriya bintu biteye ubwoba kuko turabivuga muri blague ariko vraiment je vous le jure on se nyirayo tugeze yambutsa agahanga ku mutwe
agahanga kwa munyakwa numutandiste niba ari nawe uyu ni wa murozi international agahanga abandi ko nayirutse baze bashana ngo inkuba niko nyine ni ngo dusinga babitwaje hari kwiwe nono vyagenze agahanga iyo ujana mwije ko baze bagendera hejuru nyine mu gataro iyo ushira mu gataro akareka kushira mu gikapo changa wenda yari yize izindi imbaraga wenda zo hatse ninga ubu nyine imbaraga bafite bafite imbaraga ziri ku rwego rwo hejuru ubu nyine technology uko yayi avance niko niya baruzi yayi avance nukuvuga ngo ubu nyine hariho abo bita FBI zabaruzi zikora gute no ndahumwe n'ukuru kw'Imana hariho abo bita sub-shooter zabaruzi ni za sniper zazini ni mujisho ntizirebe no urumva iwozakuye umutwe no akanda kabasiga wosanga kwa mutwe bavuye uko nyira warahari afite agacimbu gato ari kukora karakora ariko nyine akora nyine n'agace kamwe kumutwe amaboko ni akora ariko umutwe wagiye ubu nyine abaruzi bageze kuri level yo kugwegwegwejo abantu nibadasenga tugeze ahantu gusa wenda tutagize abantu nababibonye nababonye iyo nkuru bari kwibaza agahanga kumuntu kugeza ubu nyine turabaha amakuru turaza kuyaba nubwo turabakurikiranira ngayo nguko agahanga kumuntu ni gute umuntu yitwaza agahanga tuzi ko kuri no mipaka nyine abantu bagerageza kwambutsa ibindi bintu by'ibicuruzwa babaje gucuruza akaba yabyambutsa forode bigafatwa cyangwa se biganahuruka ariko ni ikintu kiba kije kumugirira inyungu nyine y'amafaranga muri iki gihugu ndaguciye mu ijambo umunyamakuru muri iki gihugu hari amazi iminsi bakite abantu bagatwara insiko bagatwara ibice by'umubiri gutyo ngira ngo mwagiye mubibona na henshi bari abapasteri bagiye bavugwa iriya nyine zantu za shakahora na iriya za shakahora bagiye babivuga cyane abantu kundu bashize nyine bakavuga ngo iriya mitima n'impsiko ngo bahitaga babikuramo umuntu yapfuye bakaja kubigurisha mu Buhinde nande wosanga wenda nawe wenda ko turavuga ibintu tutazi wosanga yatsindiye isoko y'imitwe uguhangaga aka nono amasoko aratandukanye iri soko nono ry'imitwe nono baze ndabahezi iwanje batange bazope kuntebera umuryango se ibindi mo byose basezoye iri soko ry'umutwe ry'imitwe nono hano muri Kenya hari isoko ry'imitwe y'inkoko kandi urabibona habe na hafi yaho nkorera hari isoko bashize imitwe y'inkoko n'amaguru wosanga hari n'isoko y'imitwe y'abantu ubintu ubu nyine ahandi isigeze buriya ubwonko buriya bavuga ko ubwonko ari ikintu gikomeye cyane nk'urugero gatoya ari umugabo niwe mugabo yarapfuye ndibagiwe izina rye niwe wako mbese wakereye gukereya ziriya bombe atomike ziriya bombe nikereyeri umunsi apfa yarapfuye basabye kugura umutwe we ubwonko bwe barabuguze ubwonko bwe babuguze amabiliyaridi de biliyaridi kugeza ubu nyine ndahuze icyo bakoresheje niba ari iki n'iki wosanga wenda n'uwo muntu wenda nawe wenda uwo mutwe wuwo uriya gasa umutwe ni agahanga ni agahanga none se agahanga uko kameze ni kamwe gana umutwe ni agahanga gasa n'akamaze igihe ariko ni nk'akandi ngo mbanga waziziki ubona ngo ako kanwa ka ni ukuvuga ngo agahanga juste kari uko niko gakubiyega mu mutwe kuri hano umutwe noza agahanga gatandukanye n'umutwe singa kujya kwinduza kwa maso n'induza n'amatwe n'amabinga biri kuba kuri uno munsi biteye ubwoba birababaje cyane gusige ndukireho tugiye gukurikirana ahubwo ese iyo soko koko boba hari soko iyo bihari y'imitwe yame kuba dukurikiye niba arahantu umunsi hari soko y'imitwe twoja kubabariza tukamenya iyo mitwe ukundi igurishwa n'ukundi igize niba yinjiza ubu nyine ni ku nyungu niba ari aho yinjiza naje ndabijamo da sukuja kandi hakurya umuntu akazama atemera ku ijosi abatumaze gusa ama byinshi cyangwa se amakuru menshi ari guhuza yuko nyine ariko iratwatangiye tuvugaho yuko
ari umunyamasengesho twakoresheje iryo jambo kwirinda nyine kubukoresha irindi zina abantu bazabasa na ko twese turi abanyamasengesho numwe muri twebwe n'umukristo umushemasengesho rwacu ntarusengero tuvuza sengeramo abantu bari bukumva nabi twavuze urusengero asengeramo ariko gusa nyine ngo kiriya cyari gihe ko nyine amakuru menshi niko ari ndetse hari na message yavuye kuri umwe mu banyamasengesho nyine avuga ngo cyari cyo gukura no kiriya gihe ko cyari cyo gukura mwabagore none amadani kuri niba atarukura mwamada cyari cyo gukura mu abantu processes amadosiye yaragiye gushira niba atarukuje hanze twese twari tugiye niba ari cyo gusubira ruguru uko twese twari kuja ruguru kuko cyari gifite umutwe uremereye n'ukuri kw'Imana hari cyo gusubiraga ruguru si kibiga yaba cyari kidusubije yose bakibaza niba ari cyo gusubiza abandi wacu gukundi wacu naje nishaka bakintege duturikane nacu nzamuka ariko hagati aho ko turabifata muri blague twamuze uko tubivuga kubera kuko mwavura mwe badukurikiye hirya no hino ko murumva handi sigeze ko murumva ibintu byabiba ku bwoko ko murumva ibintu byabigenda biba muri societe yacu rimwe na rimwe turagira ngo tubabwire ibi bintu byabiba sinzi ikibyihishe inyuma ni abantu nibadasenga baragwa mu mosha kuko aka gahanga karimo ubusobanuro bwinshi agahanga umuntu iyo yapfaga yaragiraga gute yarahambaga none se uko akagahanga icyambere kindi wo kwibaza ntikazutse kagahanga ni umuntu wapfuye bagakura mu kuzimu ni ukuvuga ngo iyi ni esprit satanike cyane gashobora kuba wenda wo kwibaza ko wenda katari no mu kuzimu ahubwo wenda kari kari ahantu nyine kabitse n'ubundi se comme si akagahanga niba atarako kumara abantu nako kuba kizagatawo muri bibiri ibintu bibiri niba atarako gukura abantu mu gakiza wenda nako gukundisha abantu Imana Imana ariko Imana none se reka wenda tugana ku musozo w'iki kiganiro kuri iki kintu mu by'ukuri ko tubwira abantu yuko turakomeza dukurikirana n'ubundi aya makuru kubera ko ni ikintu kiriya ni igice cy'umuntu ni urugingo rw'umuntu agahanga kandi mu bisanzwe ni ikintu gitinyitse cyane nimba hari ikintu umuntu yatinya ni ukubona agahanga k'umuntu nta muntu udashobora kugitinya uzareba nzaragucana mu ijambo n'agahanga wo kwiruka uwinjiye mu nzu ugahura n'agahanga wo kwiruka kiriya rero ni ikintu kitoroshe na gato rero nimba ari umwe muri twebwe koko by'ukuri wagafatanywe wakwibazaho byinshi cyane kandi biteye n'ubwoba ahubwo abasenga nyine kwa kundi binjiriye huduma bamenye amakuru neza arenze ayo y'indani arenze nyine ayo twomenyera hagati imana ihishure ibihishwe kugira ngo abantu bamenye ukuri kuko nayo biri zivuga ngo nimumenye ukuri kuri kuzoba batura kuko uyu mutwe ikindi hari ikindi wibaza uzi ko iyo umuntu yapfaga ni urugero ureba uko nguko umuntu yapfuye ntiwamara n'isegonda cyangwa iminota ibiri yapfuye mukicicaranye ukundi ureba ukumva mvuga gutya wabona gutya ndahe nanguze wo kwa mawiruka wo kwa mukora kibuno mva makuru kubirika umupfu kera aba yapfuye ni umupfu niko yitwa ni umuntu wapfuye ntabwo ari umuntu ukiriho bivuga ngo uyu muntu waba ugendana n'ibipfuye nawe arapfuye ariko ahagaze ni ukuvuga ngo umuntu uzi ukora ibibi wese ni uwa satani uvuga ngo ni satani yaritse mu bantu kandi icyo cyari nta kindi cyo bakura muretse guhaguruka ngo abantu baje mu masengesho bareke kurebera bino bintu kuko bino bintu wenda nka rekomandasiyo ntutanga abantu ntibumve kino kintu ntibumve ko ari abanyamakuru turi mu guta ijambo hasi baje kuvuga ngo abanyamakuru ngo nabo ngo views ngo bari kuzishakira aho zitari ngaya nguko ni muyakurikirane na muyabaze noneho tuza tuvuga ibintu muri puru yacu ko tutatubabisha kandi dede mumenye ko ibi bintu byabituba ikubita mukebwirenze uko ko biratubaho none jisikamente bati ejo bizoza biba noneho muza mwirukanga mudushaka ati nimuvuge kuri ibi bintu nyabuna turebe ko abantu twabagarura kuko ntiturukomezaga kurebera simwe mwadutoye natwe twe twitoye uretse yaduhamagaye itugira abo turi bo kugira ngo tube abakangurambaga no gukomeza guhuza abantu nyine no kubahuza apana gutukana twese utukana twese uvuga ibibi
ntimukaza munamureba kuri YouTube muzamumureka kuko abafite bêtise muzamureba umuntu ufite icyo yogeza kubandi niba ari message nziza ariko abantu ndi kubabuza gutuka zirinde cyane. Yes, reka dusoreze hano turakomeza tubakurikirana no makuru uko bimeze nuko byifashe ndetse namwe aho muri nyine munagisengera ku bantu cyane cyane nyine bemera Imana kubera ko ni ikintu kitoroshye wo kwibazaho ibintu byinshi ariko cyane cyane uhita ntubona mu bucuruzi ahubwo urabona mu ikintu cy'imyuka mibi cyane cyane kuruta ubucuruzi kuko sinzi ko yari isoko yabo yavumbuye y'imitwe. Yes, rero ni monde iyo ni si umwijima monde tenebre kabisa nuko rero naho ubutaha turakomeza tubibaho kurikiranire muhorana amahoro y'Imana ngayo nguko bye bye.